naramusenga amaze imyaka 7. No se Juste ibanga riba ririhe ryo kugira ngo usenge ibintu bikoreke wenda handi byayo byaranze? Bo okay, ibanga rero nta bindi rabizi. Hari ukuntu abantu basigaye ngo bajya guhanurira umuntu cyangwa se gusengera umuntu, yego, bakabanza kumuca amafaranga. Ngo abahanuzi niko musigaye mu bigenza. Kada ubwo ahagiyemo na bya bintu by'abantu numvavuga za tekinike na za kata. Nabagira inama abahanuzi n'abahanuzi kazi n'abakozi b'Imana bakajya barekamwo, ariko impamvu abahanuzi babenga abapfumu. Umuntu umwe yakomisiyonye kuko ibintu byacu byabaye mu komisioneri. Abahanuzi hasigaramo abakomisiyoneri barangira abana bahanuzi. Yego, noneho wowe gute mbabwira uburyo tubigenza. Niba bono babyuka saa 8 ziwacu ku manwa mu gitondo, twazaba turi gusengana nabo online kuri telefone, barabyemera. Ndamubwira ati kandi ni umutabikora ngiye ngo haye iminsi nshingiye uburyo ngiye yeri iri kuvugana nanjye bimbwiye ngo haye iminsi 30 niyo mutarabikora kwa here. Ako kantu nako katumye abahanuzi baba ngapfuma. Abakire basigaye barafasha abahanuzi nk'abamutari. None umukira gategureza 5,000 yagwa 5 bya 5 bwaba ngagufatishije imbeba yiguye muri saro. Mukozima ari imbeba iguye muri saro, wansenga ukabaza Imana ukuntu bimeze. Ushaka nanafotora ngagwa fotokopi n'amanimero yaba bahari, abo nasenga abo hano abo bitarasohora nabo byasohoye. Urakira gite buri kureba kirimo abantu nahanuriye bose. Ushaka nanafotora ngagwa fotokopi n'amanimero yaba bahari. Ngeze mu nzu ku rupangu ndi gukomanga, iyera yo mwijoro irambwira ngo n'amazi yo kunywa ntuyanywe muri iyo nzu. Na wa mumeya wo ndavuze nabona Gipira kuri TV avuga ati Gipira mu Kayimana wahanuriye meya ko bagiye kumufunga. Meya naramuhanuriye meya nari namuhaye ikimenyetso kivuga ko meya igihe azaba ari muri gereza, mbige kuvuga yari ku icyo gihe umukobwa we bazaza kumukwa no kumusaba. Turimo gusenga ndamubwira ngiyeri yarambwiye ngo sinzi icyo ukora n'icyo uriki, ariko irambwiye ngo igwaye amaraka. Ahita afuka amasara avuga ngo umva wa muhungu urimo amavuta y'Imana, ngiye ndi umusirikare naje nje kwivumbira gusenga. Nabo bajya basenga. Nubwo ari ubisikara umusirikare. Reka mbibwirwa n'igize reka dufite Imana itubwira irareba nago yere. Yes, reka nanjye ngushimira wowe dukurikiye ku Isezerano TV. Ni by'agaciro gakomeye cyane kubugarutse ku bana natwe umwanya nk'uyu nguyu. Niyo mpamvu natwe dukora inyuma ya kamera tubashakira ibiganiro byiza kugira ngo mutazicwa n'irungu, kuko mwaduhisemo. Niba uri mushya nawe ukore subscribe kugira ngo ubutaha ibiganiro ujye ubibona mu bambere. Kuri kamera turi kumwe na Pst Gipira. Twishimiye ko nawe. Murakoze, Imana ibamugisha. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza cyane, turashima Imana. Hariya buri ku muntu kubonye bwa mbere buri ngo Pst Gipira ryaturutse he? Umuntu umonye bwa mbere buri cyaba ari kibazo. Kamubwire nitwa Pst Gipira, Imana izabemeza. Umwana warusimbutse rwamubonye waraye ku mazi akiyorosa umuyaga. Subiremo ngo nitwa Pst Gipira, nawe tubijyaho imbaka nano tubisigana. Umva ashaka kubitera commentaire nawe bazamwite Pst uko ashaka, bazamwite Pst Gikweto cyangwa mwite Pst Gisaha. Okay, vraiment. Andi mazina asanzwe ari ku ndangamuntu nitwa Ndahimana Juste. Niyo mazina ku ndangamuntu. Twishimiye ko nawe natwe turishimye cyane. Reka tubanze n'isengesho. Data twese uri mu ijuru, ijambo rya rirambwira ngo nidusenga nitukabenga zanjyarya. Vuga ngo data twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushima bibe mu isi ngo ko biba mu ijuru. Ifunguro ridutungura uyu munsi, utubabarira ibyaha byacu nguko natwe tubabariye ababitugiriye. Nduduhane mu bitwoshya ahubwo dukize umubi, kuko ubwami n'ubushobozi ari ibyawe. Ndagushimye ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 3 ko twongeye kugirana umubano cyangwa se guhura n'umugaragu wawe ku Isezerano TV. Uwo mugisha turawugiriwe, abumugisha natwe tubumugisha kuri we. Ndagushimye rero ko tugiye gukora ikiganiro, uhabe hagati yacu n'ikiganiro tugiye gukora. Uturinde icyatuma icyo kiganiro kitagenda nguko twabiteguye cyangwa nkuko wowe ubishaka bibe neza, kandi abazumva iki kiganiro bose kizagiraho kibakura naho kibashyira. Ndakwinginze rero uba Imana yacu none hakugeza iteka ryose. Amen. Amen. Juste ndabizi uri umuhanuzi, no mu kiganiro gishize mu biganiro bishize hari message wagiye uduha abantu, ariko hari ukuntu abantu burya batajya bemera. Yego. Kugira ngo umuhanuzi burya ngo yemerwe cyangwa se ubuhanuzi bwemerwe
bwemerwa ari uko bwasohoye cyane. hari ibintu wari wahanura urundi bigasohora ukabibonesha amaso yawe. Ko Imana rwose uzi ko ibintu nahanuye abantu ibyo nahanuriye abantu byasohoye karenga miliyari dira ni byinshi. Kireka wenda nguhayemo ingero. Njyewe abantu burya baba bashaka ibintu bifatika, ibimenyetso, ibintu bifatika. Ndari nanavuga nabo bantu nahanuriye bibimenyetso bifatika. Abantu bakunda ISEZERANO TV ndabashimiye. Nguko nazi ko ndi Pst Gipira, umuntu nago bamwita iryo zina. Ushize navuze ko nago nasengewe, nta mavuta nakizwe pasiteri, nta nindi titre, ahubwo ni ubuhamya. Nago bajya kukwita pasiteri badashinge ku kintu cyarecyo. Banyise pasiteri kubera icyo bambonaho nicyo banyumvaho. Nubwo abantu tutakira ibintu kimwe. Jewe kuva mu 2014 akamvatire abona hanure kuva mu 2014 kuzamuka kugeza kuri tariki ya mbere. Hari umumama umwe babonye kuri TV, abantu bamwe batira ku masi tandukanye, witwa Jeanne Gentille, wanze kwikingiza COVID-19. Uwo mumama ni umuhamya koko nawe hari ibyo namuhanuriye byasohoye. Ubwo impamvu remereyeho nuko ari umuntu umaze kumenya n'abantu benshi ku buryo bamubaza ibyo bintu simvuze n'ibyari byo, ariko ibyo bintu birahari. Harabona hano bari mu Rwanda n'abari inyuma y'u Rwanda. Hari umumama uri muri Kenya, nta gihe gishize tumenyanye, ni amezi 4 5 gutyo. Twahuye afite ikibazo, ningubwira ngo ikibazo kinini cyane. Yarakimuranye imyaka 2, ndavuze ngo yitwa Esther. Akimuranye imyaka 2 cyaranze, avuye iwanjye mu rugo saa 3 n'igice, agezwe mu rugo saa 9 z'ijoro. Cyahise gikemuka icyo kibazo kuko nari namusenga namuhanuriye. Mu mpano ngira ya mbere nkunda impano yo kwizera, kuko ngira impano yo kwizera nkanayikunda, kuko nago najya gusengera umuntu ubwanjye ndiyizeye ko ibintu ngiye kumusengera bizakemuka. Ngomba kuba nifite confidence, nawe akigira confidence, nkanamwisha kwizera. Undi muntu mu bari mu Rwanda nahanuriye ibintu bigasohora, n'umumama w'imusanze, nago ndi umuvuga izina, acuruza depo y'ibirayi, afite na etage iri imbere ya station mu ruhande rw'iburyo uturutse Rubavu. Twamenyanye mu 2017, nawe ndamuhanurira. Icyo gihe nabwo yagiraga ahantu ho kuba uri mu Rwanda. Uyu munsi afite etage igeretse 2. Afite n'imodoka 2 Daihatsu na Fuso. Uwo nuwo nasenge kandi nahanuriye mu bari mu Rwanda. Undi muntu nahanuriye uri hano mu Rwanda ni umumama w'i Kigali yitwa Mama Ornera. Namuhanuriye atwite inda. Ubushize turi muri cya gitari ryashyamba ry'amavuta n'ibisubizo kuri musozi utabaza. Namusengeye abatekinise nguko nabavuzeho, baramutekinise afite inda y'umwaka n'amezi 4 yaranze kuvuka. Inda y'umwaka n'amezi 4 yitwa Mama Ornera, atuye mu Gatsata. Rangije indira vuka. Hari abantu nahanuriye bavuye muri Afrika bagiye hanze. Hari umupapa yitwa Murundi niko bamwitaga, ariko ndibuka kwitwa Galaxy, w'umunyamurenge, ubu ari muri Michigan muri Amerika. None se wenda reka turebe nko ku ruhande rwenda rw'abantu baba barabuze urubyaro. Hari umuntu warasengeye wenda yarabuze urubyaro akaba yarubona? Barahari 3 nasengeye. Umwe yitwa Vestina, no wahani Rubavu, ahantu bita mu Murara mu Murenga Rubavu. Yitwa Vestina. Undi ari Karongi. Ubwo bari bamaze nk'imyaka ingahe? Uwo Vestina amaze imyaka 5. Naramusengeye. None abishaka nzamuhamagara mbivuga hari abihamye. Yaramaze imyaka 5. Uwo w'Ikarongi muri Bwishyura yaramaze imyaka 7. Nawe uzabishaka numva ashobora kuba ari no kunyumva. Naramusenga amaze imyaka 7. No se Juste ibanga riba ririhe ryo kugira ngo usenge ibintu bikoreke wenda handi byari byaranze? Okay, ibanga rero nta bindi rabizi ko abo abaganga. Habaho poste de santé, akabaho centre de santé na hôpital général. Ku
kuki umuntu ajya ku poste de santé byakanga akajya kuri dispensaire na hôpital ziratandukanye ariko ugiye urubavu bakagutransfera mu Ruhengeri cyangwa se yashika. Iyo ni impamvu rero imeze nkuko n'abakozi b'Imana cyangwa abana b'Imana abahanuzi tumeze. Impamvu nayindi ni umwanya uburimo, wa mwanya uburimo wowe wo gusenga na ya confidence yo kwizera, ni n'uburyo witwaye imbere y'Imana. Ndavuga kwitwara mu buryo bwo gukora amafuti n'amakosa cyangwa se icyaha, kuko ntago wajya gusengera umuntu ngo indivuke kandi nawe warateye inda hanze uri umusambanyi cyangwa uri umujura. Bisaba kuba ubanye n'Imana neza cyane, uri mu wundi mwuka amavuta y'amasengesho, nawe ari mu mwanya wo kwizera, nawe ufite kumwizerera uramusengera rwose ibintu bigakoreka. Muri make umuntu uhanurirwa cyangwa se urusengerwa inshingano z'abakwiye kwizera. Trebye icyo nicyo cyambere agomba kugira, kuko noneho uhanura nawe arahanura akanasenga, noneho ukora na wundi ni Uwiteka Jehova Jireh uri mu ijuru nawe agakora. Yego, nubango iyo bihuje kwizera no gusenga Imana irakora cyane rwose. Yego, ariko akantu gato Bibiliya iravuga ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye iki ubusa. Ubwo hari utundi tuntu tujyaho kugira ngo tukurikira kwizera ni twinshi, kugira ngo kwa kwizera no kubihame n'Imana ivuge koko wa muntu arizeye kandi ari no gukora. Buri umuntu nago yakizera atagira urukundo ngo Imana ngizakora. Ugomba kugira urukundo. Bibiliya ivuga ngo mukunde bagenzi banyu nkuko mwikunda, niho bazamenya ko muri abana biki b'Imana. Yego, hari ukuntu abantu basigaye ngo bajya guhanurira umuntu cyangwa se gusengera umuntu, yego, bakabanza kumuca amafaranga. Tujya tubyumva ngo abahanuzi niko musigaye mubigenza. Reka da, ubwo umuntu asigaye agushaka ngo musengane, akamubwira uti kugira ngo dusengane iki kibazo cyawe gikire ugomba kubanza kumpereza ituro. ubwo nago yaba ari umuhanuzi. Bo nanjye narabumvise, ariko mu bantu twasenganye bo bazatere commentaire nabo nahanuriye ndabizi bazabibona benshi ndabizi. Barabizi ko neza ko ntago gusengera umuntu ari amafaranga. Abo bahanuzi barahari, nabo bantu bita abakozi b'Imana. Nje hari n'akantu natekereje muri iyi minsi, umugaragu w'Imana k'abantu basigaye bashaka uburyo bwo kwiba. Uzi ko ushize navuzeho ko ibyo bari bazabiruka, siko navuze. Bari muri abo bantu rero barimo gucabana amafaranga babasengera banabahanurire, bari muri babandi b'ibyo bari kurya bazagira gute bazaruka. Nuko episode ya indi tutarayishyiraho, ubundi yavugaga ku bahanuzi n'abapasteri n'abapote. Abo barahari ndabyemera 110%, ariko nge Pst Gipira ntago ndi muri abo bahanuzi. Yego, bavuga ko mboni ngo iyo utanze iryo turo ngo ari bwo Imana ikora. Bo bafite ikibwiriza n'amagambo ari muri Bibiliya bakoresha. Hari ijambo bakoresha avuga ngo ntukajye ku mutambyi imbokoboko. Kuri umuhanuzi imbokoboko, ngo nta muntu ujya ku mutambyi ngo cyakora umuhanuzi imbokoboko. Bo nge numva ahubwo umunsi wa mbere bagiye guhura yagenda imbokoboko, ahubwo umunsi wa kabiri abayashaka kari nicyo yamuha. Umunsi wa kabiri ashingiye ko ibyo yagize ute yahanuye cyangwa ibyo yamusengeye byaciyemo cyangwa byasohoye. Ndumva ari bwo wenda ni igitekerezo cyanjye, ntago ari cyo mbwiye abantu bazajya bajya gushaka abahanuzi babigenza. Ni igitekerezo cyanjye, ku munsi wa kabiri cyangwa bongegura bwa kabiri cyangwa se agategereza. Icyo mbona gikuru aho hantu, nge umwanzuro wanjye najya nabagira inama mu bahanuzi n'abanuzikazi n'abakozi b'Imana bakajya bareka umwuka w'Imana agakorera muri abo bantu, akaba ari bo babahereza ngo batageze gute batabasabye. Kuko ari kuvuga ngo ni ugusaba, ndatekereza nanjye nabasaba kandi ndabafite benshi nahanuriye abona kubwiye nasengeye. Biragoye Ivode, biragoye uyu murimo w'Imana uragoye, urimo n'utuntu twinshi. Hagiyemo na bya bintu by'abantu numvavuga za tekinike na za kata byagiyemo. Bo gusa biranababaje, birababaje ko ngenda umuhanuzi nsengera Ivode ko abona etaje, Ivode akabona etaje, ariko Gipira akaba kiri mu negisi nayo y'ahantu kure muri Rwanze kuma y'inegisi akodesheje tarimo simba naragusengeye ukabona etaje. Birabaje ko umuntu yaza imbere yakubwira ngo ndagira ngo nsengere ngabana banjye nabwenge bagira mu ishuri baratsindwa ama examen biki, ugasengera umuntu abana bakabona buruse akajya kwiga muri za kaminuza, abandi bakajya hanze UNESCO ikabaza buruse. Wowe wa muntu wasenge cya wahanuriye atazi n'ikigo umwana wawe muri leta primaire yigaho atabasha no kuba yakugurira ikaye y'umwana. Gusa birababaje, ariko
bibabaje kubona ubu bibabaje kuba umuntu yakugira ngo hanure umuntu yako yamuca amafaranga nanone bibabaje ko hanura umuntu ibintu bingana gutyo ariko erezima nta niyibuke ko yahuye n'umuhanuzi gushima wenda niyindika ahubwo uko yagiye guhura nawe natera indi ntambwe ajye guhura nawe avuga iti mukozi w'Imana umwana w'Imana burya bimwe wanse nazanaga iwawe byarakemutse akaza akavuga ati Gipira ati bya bintu wasengeye byarakemutse nibura nareke no kugira ikintu amuha uwo muhanuzi ndeke no kuvuga ko ari nje Gipira uwari wese yaba yitwa Esther yaba yitwa Patrick yaba yitwa Evodese ariko amuhamagara ubwe ngo bya bintu wasengeye warariye amajoro wahanuye byarasohoye nako kana kamenye anagende nawe ashima Imana ubwe ngo Mana menye neza ko umwuka w'Imana ukorera muri njyewe ari wo koko ibyo na hano bigize ute byarasohoye ariko ibaze ko ufite telefone simukade ebyiri zuzuye abantu harimo 7,500 ku simukade harimo 280 cyangwa 300 wasenge wanahanuriye mwana hujwe no gusenga na bwa buhanuzi ariko none hasi simukade yaruzuye wowe bakaba batazi n'ahantu tuye mbese birababaje ariko bene data bavandimwe tujuye umurimo w'Imana nibareka Imana nizikorera nibareka Imana nizikorera igihe cyo gutabarwa nikigera ndabizi Imana izadutabara niba twarahanura abana ama etage kurya no kwambara amashuri bakiga bakaminuza nzi neza ko natwe Imana izagira gute izatwibuka kandi izadutabara amen amen cyane twadukomeje kuri iki kintu cy'abantu baka amatura cy'abahanuzi basaba amaturo cyangwa se basaba mbega ibiguzi reka ariko tubyita yego n'ikiguzi kugira ngo basengere abantu yego mpita nibuka abantu bajya bakunda kuvuga ko ngo abahanuzi b'ubu ngo basigaye nabo barabaye nk'abapfumu nibyo hari n'abadatinya hari n'abapasiteri baherutse kuvuga ngo burya ngo umuhanuzi ni umupfumu nawe ni umupfumu burya ifode rero ngiye kugusubiza ariko n'abantu bari kutwumva bihangane ku magambo ngiye kuvuga kuri icyo gisubizo ko ndagikomantingaho cyane ibyo nibyo ndabyemera ariko impamvu abo bahanuzi babaye ng'abapfumu ni ba bantu baduhanurira nibo batuma tuba ng'abapfumu kubera iki impamvu niyihe rero jiska muri ubu buzima dutuyemo turaziranye mvuge ngo abanyarwanda turaziranye yaba n'abari hanze b'abanyarwanda ariko turaziranye none aha biragoye ko ivude waba waragiye mu bapfumu birwamagana n'igicumbi za Rusizi n'ahandi ikintu wari urimo kujyana ngo mbese niba ari ukugikora cyangwa ari ukugira ngo kibeho kikabananira ntigishoboke nyuma yaho bakakubwira ko Gipira ari mu mwuka amavuta yo gusengera abantu ibintu bigakemuka ndetse akanagwana ukaza kandi mu bapfumu watayeyo arenga 1 miliyoni y'amanyarwanda ukajya ku mupfumu kandi ayo makuru arayazi ko wagiye mu bapfumu ukaza ku muhanuzi nta n'amafaranga wazanye itike yawe na arenare turira kujyana ariko ntumenye ko umuhanuzi ugiye kugwana kandi wasenze we yakoze ibirenze n'ibyo umupfumu agite akora kuko umupfumu bose ndababonaho ariko nziko ngo babyita gutera inzuzi sinzi uburyo bazitera n'abazitera bicaye n'abazitera bahagaze ariko nshingiye twebwe uburyo tuvunika muri aka kazi turapfukama turasenga tukaririmba imvura yatunyagira mu mashyamba dusengera umuntu kugira ibintu bikemuke umunazarira ifode umunazarira umukozi w'Imana sengera umugabo yarantaye kugira umugabo gute ni ikintu gikomeye umugabo arantaye sengera garuke ukamusengera kagaruka kandi agiye mu bapfumu bamubwira kugira umugabo wazagaruke ngo zana ihene n'ibihumbi 100 niyo mpamvu abahanuzi benshi 70% bafashe izo nk'iz'abapfumu ahubwo ati naye twe nimba baza badukeneye kandi ibyo badukenere birakoreka ako kanya rero directement natwe nibagira icyo bagira gute baduhereza none uruhande rumwe nakubwiye ngo biragoye ibyo uyu murimo cyakora hamwe n'ikizere nge nifitiye n'uburyo mbanye n'Imana nakibaza nti nisije na message mfite ndi guha abantu ivuga ngo nikibwiriza kiravuga ngo ari umupfumu n'umuhanuzi ninde ufite agaciro cyangwa se ari abapfumu n'abahanuzi aho ni mubwishe nibande afite agaciro okay abafite agaciro ni twebwe abahanuzi nese ni bande umuhanuzi we ahanura nakina hawe uretse abo wenda bari kubona nyine barabatanze abapfumu aganura nakina gizute ahawe
kandi byahanuye n'ibyo ari gusengera bigakemuka bigacamo. Naho umupfumu impamvu nta gaciro, we agira ibyo akora kuko babanje bagira ute bamuha, ni manguhe uba baragurana, bivuge ngo umuhanuzi ni ufite agaciro. Ubwo se ntago tubiraza gutuma babandi baka ibiguzi imbere nabo tuza kubashyira muri kategori y'abapfumu? Bon, ntago nahita mbyanzura ngo tubashyire muri kategori y'abapfumu. Kuko uvuze ko abapfumu ni mpanguhe, nabo bahanuzi nabo ni mpanguhe, kuko ngiyo udafite ituro nta gusengera. Bon, okay, nimba harabo biri kubaho kugira badafatwa ng'abapfumu, babihagarike. Niyo nama kuri nje, babihagarike, ahubwo basaba Imana iri mu ijuru. Kuko Bibiliya nubwo bakoresheje iryo jambo ngo nta kujya ku mutambyi imbokoboko cyangwa ku muhanuzi, ariko nje mu bitabo nasomye, niba ntaribeshye, nta hantu nigeze nsoma mu gitabo ko umuhanuzi azahanura bakamuhereza kubera ko yahanuye. Ahubwo mu Bakorinto bice 9:2 harambwiye ngo tuzabagaburira iby'umwuka, namwe mutugaburira iby'iki iby'umubiri. Ariko ntabwo ari itegeko ko Ivode namuhanuriye ngo mubwire ngo uravana ungura ishati, cyo ravana umpaye 2,000 cyangwa 100,000, ahubwo umwuka w'Imana nyine, kuko nakugaburiye iby'umwuka, uwo mwuka nyine nakugaburiye, umwuka w'Imana kugereho, nawe umpereza iby'iki iby'umubiri. Numva ari uko nk'uko tugategereza gukora kw'Imana. Yego. Reka none utubwire neza ukuntu abahanuzi aribo bafite agaciro kurenza abapfumu. Bo nje ndiheraho, kari ikibwirizo ufite. Yego, nje ndiheraho. Njewe mwora mwaka 2021 warangiye, nago ndimbo umuvuga izina, ariko no w'igisenyi, umuntu umwe yakomisiyonye, kuko ibintu byacu byabaye mu komisioneri muhanuzi. Hasigaramo abakomisiyoneri barangira abana bahanuzi. Yego, noneho wowe kukubera ko bazi ko Gipira ari mu mavuta, ikindi kandi ubwo komisiyoneri n'abantu gato ya paride nyuma, wihangane nabo bihangana no kutureba. Akandi kantu twa twibagiwe, icyatumye abahanuzi nabo bagira tekinike ngiza abapfumu, ni uko abahanuzi bo muri iyi minsi basigaye bafite ikintu cyitwa gufatiraho. Nimba ageze kwa Ivode akamuhanurira, ejo bazamubwira kwa Gipira, ave kwa Gipira ajye kwa Jantiya, zava kwa Jantiya ajye kwa Korodina, zava kwa Korodina ajye kwa Gikweto, ajye kwa Okapi, kwa Ziravuduka. Noneho abahanuzi nabo kubera kuzenguruka cyane, babantu bakabazengurukaho, bigatuma bagenda batisaro. Namara kumenya ko umuntu yageze kwa Ivode, kandi Ivode nundi turakonaniza kama mu mwuka w'Imana, akabifata ng'ubupfumu, yagiye kwa Ivode ndiyanyuzwe. Kandi niba ari Imana ivugira muri Ivode, nivugira no muri ngiye Gipira, yego guteta tegereje ngabane na Ivode amusengere. Okay, yagera kwa Esther akavuga ati kuki yavuye kwa Ivode akajya no kwa Gipira, kandi Imana ivugana nabo nivugana nanjye, ugatira abantu babaye ng'abapfumu. Nicyo ako kantu nako katumye abahanuzi baba ng'abapfumu. Okay, kwicya kindi arumbajije ari Imana n'umuhanuzi. Nanivuga ncewe umuntu umwe yakoze komisiyo hano i Rubavu mu mugi hafi ya Petite Barriere ku mupaka mu Makoro. Ni umukobwa wari ufite mama we arwaye amaze imyaka 3. Ariko uwo mukomisiyoneri ngi aza yari yampaye formation y'ukuntu imeze, ukuntu bagiye Tanzania kuvuza, ukuntu bagiye Nigeria, ukuntu bagiye Bugande, ukuntu mese ngo bamaze guta amafaranga muri miliyoni 4. Miliyoni zingahe? 4. Ayo mafaranga ntabwo nari nayakoraho. Miliyoni 4 ibaze mu bapfumu ntabwo miliyoni 4 Ivode buretse aho gudatuma ngira ibyifuzo by'amafaranga. Miliyoni 4 hatarimo transport y'amamodoka bajyanaga n'indege. Ariko uwo mumama naza kubyumva zamamagare twongere tuvuge kuri ibyo bintu. Umukobwa ageze iwanjye, twe turi gusenga muri ya groupe nyine isenga yitwa ISEZERANO rishya, bikiga bakinisha muri ry'Imana. Turi gusenga, uwo mukobwa iterano rirangiye araza ndamwihanisha turasenga. Imana irambwira yarayo mwije umwuka, yarambwira ngo kugira ngo nyina kire nuko aba bakomokaho bose bari afite family muri Canada, za Amerika n'ahandi. Abati umwuka Imana uri muri njye urambwiye ngo abo muvukana bose mu nda n'abakomokaho bisaba ngo mwese muze ahantu mupfukame, nta kintu tubatumye naki. Ibyo bintu byabwira ngo igitambo n'amasengesho, ahubwo umwuka Imana kazamukoramo. Nimurangiza mwihanire mama wanyu namwe ubwanyu mwihane, ubundi dusenge iki Imana, mukora amasengesho y'imisi 2. Umukobwa agenda byemeye, umukobwa umusirimu wize amashuri menshi.
umukire nyine agenda abyemeye. Agezeyo mama we baraganira aramubwira ati bo birashoboka atari ko se abari muri Canada abari muri Amerika twazasenga gute. Mbabwira uburyo tubigenza, niba bono babyuka saa 8 ziwacu ku manywa mu gitondo twazaba turi gusengana nabo online kuri telefone, barabyemera. Ndamubwira ati kandi ni umutabikora ngiye nguhaye iminsi nshingiye uburyo ngewe yeri iri kuvugana nanjye bimbwiye nguhaye iminsi 30 niyo mutarabikora kwa here. Nicaye cyakora wa mama komisioneri mama wo mukobwa yitabye Imana abanihangana. Nje niyabimbwira abibwira umuhungu dusengana shuti yanjye aramuhamagara ngo yewe ngo mama wa runaka ngo yitabye Imana. Nari muvuze ngo mama runaka yitabye Imana. Ya minsi yari tarashira. Ya minsi yari tarashira ariko umunsi wa 24 asigaye iminsi 6. Biba birarangiye. Rero bishatse kuvuga ngo abahanuzi nibo bafite iki agaciro. Kuko nibo umuntu yaragiye Nigeria, Ghana na Tanzania no muri Congo bakananirwa abapfumu bakarya miliyoni umuntu nakire ngewe yazi wanje akaba kene ko kwa Gipira ariho hari umwuka w'Imana uramusengera ibintu bigacamo. Bivuge ngo abahanuzi nibo bafite iki agaciro, ariko ntaga abantu bakorana n'abahanuzi baraha abahanuzi agaciro. Nicyo kibabaje. Nago bari bamenya agaciro kacu, kandi hari jambo nkunza kubwira abantu ngo agaciro na aya mavuta yano mavuta yo Imana yaduhaye ako niko gaciro. Yego. Bo wenda ko nibe nakurikiye neza uwo muntu wari wamubwiye ko wari wabahaye iminsi 30 ariko yapfuye ku munsi wa 24 ko yapfuye ku iminsi ya minsi itarashira wenda ngo nibura baze bihanire bamwihanire. Bo nyine baranegirije ibintu byabo. Baranegirije ibintu byabo ubwo bashaka baratekereje ko atari Imana yavugiye muri njewe. Kandi abantu bose duhanure ivode iteka 90%. Ubundi nago bagenda bemeye ko ari Imana ivuze. Akenshi kuko nyine babaye nk'abantu ubwo komisioneri bazani ngo kwikinira no gupima ngo birebera, ariko Imana yavuga ibyivuze byasora kuvuga ko kwa muntu ari mu mwuka wiki w'Imana, ariko nago bagaruka ngo bamenye ko ari mu mwuka w'Imana. Agaciro k'abantu sinagantu baraha abahanuzi agaciro k'abantu nago barakabaha. Yego. Reka tugaruke kuri abo bakomisiyoneri. Abo bakomisiyoneri bo baba bateye baterera. Abakomisiyoneri ukuntu baterera bateye ivode kubera ko yageze kwa Gipira cyangwa se Patrick cyangwa Fabrice akabona kwa Gipira ibintu ni sawa, bari gusenga ni sawa, aramavuta. Hari umuntu wavuze ati ndi gushima Imana ko cyagiye naje akaguru kenda gucikamo Gipira kansengera ibintu bikemera, nanjye ndi gushima Imana ko cyagiye naje mama wanjye nasize arwaye ari muri bomboni arakira, none ndi gushima Imana. Akavuga ati burya Gipira mavuta yiki y'Imana. Abo bantu tuba twarasengeye keshi na keshi nibo baba bakomisiyone bagenda batuzanira abandi bantu. Abo tuba twarasengeye 90% nibo bagenda batuzanira abandi bantu. Ubivuge ngo ni ngo bukomisiyone rakagenda habamo ibintu byo gupasanya, kubera ko barangije kumenya abantu benshi. Yabonye kwa Gipira bidashikemutse amwohereza kwa mama runaka cyangwa kwa mujakazi yo hirya kwa mujakazi byakanga, mbese byabaye ubukomisiyoneri. Yego. Ubwo se inyungu ku bakomisiyoneri bariye? Inyungu ku bakomisiyoneri nta nyungu nta n'igihombo bafite. Bo impamvu ari nta nyungu nta n'igihombo bafite. Nayo mfite ugakugiye kumbwira ko abantu barangiye nabo babaha amafaranga. Nta kintu baba bo cyakora burito birumvikana ntago baburiramo akantu, kuko niba kwa Gipira kugera kwa Gipira ari gutegesha 2000 agiye kwa kwereka nyine uramutegera. Nyine uramutegera. Hari akantu ivode gasigaye kambabaza cyane bihangane kubakire. Kubakire abakire basigaye barafasha abanuzi nk'abamotari. Umumotari umuvana ka dispose Kigali iwanyu Kigali hano mu muri Kigali ushaka kuri Nyabugogo. Umumotari ambwa ati rero ngiye Nyamirambo ngiye Kimisagara ariko ndafata akantu nimara kugafata ndakomeza Nyamirambo. Mwamutaragera Nyamirambo akubwiye karaviramo kuri green akabwa ati mwagera Nyakabanda ati buretse mfata akantu muri alimentation agenda mahagarika bagera Nyamirambo ati baramamagaye ati dukomeze mu mugi. Mwagera mu mugi ati njyana kwa Kabuga umuntu wanje ufungiweyo nje kumusura. Ibintu nk'ibyo nabo ni gucyo babaye abakire. Umukire aza afite ikibazo akaza kwa Gipira, umwana wanje baramuroze ntabwo ngagira mu ishuri rwose mfasha gusenga. Ukabyo nyine niko kazi kacu nabwo ngo biragoye biranababaje. Ukajya ugasenga ukajya mu butayu ukajya Ntabirambe ukajya mu Buvumu ukajya mu Musozi ukajya Nyamasheke ukajya Rusizi uri gusengera umwana w'umukire witwa Korodeta kugira adasara. Akajya guhamagara 5 ku munsi mu gitondo mukozi w'Imana mwabyutse mwibuke ko dusengera ti yego, saa 6 mukozi w'Imana mwatashye ti yego, ati mwatusenga ibintu ngibyo. Akaza umunsi wa mbere aza akagwamugara ati mukozi w'Imana ndagushaka mu rugo udusure
papa nagara hari yabaga Danimarike badusuye ngwino umusengere ntazasubireyo utamusengeye wagera mu rugo mu rupangu nyine rw'abakire urabuzi bwabo kwete bwo tuba twambedwe tw'ibinusi ukadusiga ku muryango dangu tapiza abandi utazanduza hari icyo kintu cyambayeho noneho byagenze bite kandi nacyo hite nyivuga umukira agahitagwereza 5,000 nawe nyine aho ni 5,000 nyine uri umushomeri uri umukozi w'ijuru kandi ijuru ntago ryoreza agasheke kujya guhembwa kuri banki yagwa 5 bya 5 bwaba ngagufatishije imbeba yiguye muri saro mukozima ari imbeba iguye muri saro wansenga ukabaza Imana ukuntu bimeze ubwo ninzo cyane nabwo babugize nka mutari buhagaza tumbata akantu yaba agiye hanze kandi ubwo hanyere kuri sima mukozi w'Imana ngiye hanze ndanyerera n'ibiki wambariza Imana yagenda muri tagisi wende abantu bagaruye ibintu muri tagisi harimo akantu k'akanuko mukozi Imana ndi muri kwasteri nkumva ibintu biri kunuka wambarije Imana ni gucya abakire bafasha abantuzi batujyana gino bakatujyana kakantu kambayeho rero 2017 ntari ndi mu mavuta yo gusenga cyane ndetse abantu benshi bamwe nabwo bari muri Amerika na Kenya hari undi uri muri South Africa nari mfite amavuta evode n'ubu ndayafite ariko 2017 nanjye byari ngakarusho cyane umumama umwe nukuri kora ko byambabaje atuye ahantu bita muri Buhuru irubavu mu mujyi Gisenyi musi y'umusigiti ndanaharangira abantu musi y'umusigiti muri Buhuru mu byahiguke azi wanje ababaye atari kushobora kwicara no guhaguruka yaje baramuroze arwaye imyaka 5 akicara ngimukoraho yeri rambwira ngo uwo muntu yagombaga gupfira ijoro 7 z'ijoro ndamuhanura ndamusengera ahita kiraba muzima yari afite ubukwe bw'umukobwa we buri kanya bimwe maze kuvuga mu kanya mukozima nyine turi gutegura ubukwe tuzakoresha 5,000,000 ibaza kugira umuntu akugire 5,000,000 bari kugusora mu nzu 15,000 nga nkuri gusenga nibyo nabwiye ngo biragoye bino bintu byacu ati mbabarira umfashe gusenga arangiza ambwira akantu ko ngiye kugarukira babahanuzi babirimo kwaka ibihembo n'ibiguzi aranyibwirira ati mukozi w'Imana abivugira muri groupe iwacu kandi dufite na secrétaire ati rwose mu byandike no mu gitabo dufite igitabo nyine cya groupe twandikamo abantu twakiriye urakira gitabo uri kureba kirimo abantu nahanuriye bose ushaka na fotora ngagwa photocopy n'amanimero yaba bahari abo nasenge abo nahanuriye abo bitarasohora nabo byasohoye kino gitabo byuzemo nta nabikoreka bakabishyira kuri kamera abantu bakababona ati rwose mu byandike mu gitabo ngewe n'ibicamo nukuri nzazana itiro rishimishije ati nivuje amafaranga menshi icyo gine namusengeye Imana narahanuraga Imana ikanyereka n'amazina y'abavuzi agiye kwivurizaho muri Kongo no muri Rutsiro hano hari Imana noneho kubera nyine yakunzwe yari yafashe aramamagara kuri telefone ngo ngeje uzansure mu rugo ngo n'umupapa byane nakubwiye nyine ati papa atazasubira muri Kenya cyatazasubira ikishasa utamubonyeho ati papa nyine nawe azaba ari muri weekend uzaza ivode narahababariye muri urwo rugo narahababariye uwo munsi nagezeyo uwo munsi ndi kuri moto yera yo mu ijuru irambwira ngo ntagire ikintu cyo muri urwo rugo na kimwe cyurya batazagira ngo kuko abantu benshi basigaye babona wagire umuntu ibaze ko umuntu yarakwakije icyayi cya mukano nicyo gitari mutanga w'izivude ariko akazavuga ngo narakugaburiye naraguhaye narakwambitse atera kwambika ngeze mu nzu ku rupangu ndi gukomanga iyera yo mu ijoro irambwira ngo n'amazi yo kunywa ntuyanywe muri iyo nzu ngezemo umupapa waho nsangamo y'ameza yanyu y'abakire y'ibirahuri yagize amaguru yageretse amaguru ku yandi yageretseho na za tapi n'intebe z'amadive na bya biteleviziyo byanyu binini bya frate natwe by'Imana izaduhereza mu minsi iri imbere noneho nanjye urabize nyine mu bakirara rugero kumva ugeze n'ubwoba ariko kubera umwuka w'Imana ndimo n'amavuta ntabwo bangiye nagize kuko biravuga ngo mushikame mu mitima yanyu shikama noneho umugabo anca amazi naramusuje gatatu nanyikiriza ari kumva ngo BBC telefone iri kuguswinga kumva BBC arangirije kumva amakuru amanura akaguru ku meza ngo bite ngo shango bite ndavuga ariko Mana uyu mugabo umwereke ko umwuka w'Imana avugira muri Gipira ndagira amenya akantu nibure ko umuntu uri wicaranye imbere atari umuntu usanzwe Imana yambwiye ati nibyo ndaguhindura umuntu udasanzwe kwa kundi yabwiye Mose ngo nzaguhindura akamana kwa Farawo
hangije umumama aho yarari baraza abana baraza turaganira tika dutume umukozi w'Imana agafata ndavuga hoya ntabwo byashoboka narasenze nari ndimo amavuta y'umwuka w'Imana wo mu ijuru ndasenga muhanuriye ibintu uwo mupapa ahita avuga yo umukozi w'Imana mwihangane ntabwo twamenye ko umukozi w'Imana dusuye umva ni gutyo bameze nyine urumva ariko impamvu navuze ngo reka muvuge nababajwe nuko ibyo bintu byose twamuhanuriye n'ibyo twasengeye byakemutse bigacamo noneho abrokana nimirangi ya telefone njyewe ndagamambura mubaze byagenze ute agwa telefone yanjye arayibroka mbuye na n'umukomisiyoneri wari amuzanye nakubwiye ko biri mu bukomisiyoneri uwo mukomisiyoneri wamuzanye ngo byarakemutse ibintu byagiye sawa mwese ngo nagaza gusura yewe nta nubwo bura yaraje arakubura tireka tanese ko mamagane munayice ni gutyo mbese abahanuzi bari kwaka ikiguzi ntabwo wabarenganye barababajwe kuki badategereza ngo Imana izabihembera ratsa ngiye Gipira wenda kandi abantu nahanuriye barabizi babirebe ngejo bunda ejo bundi nahanuriye umuntu ivodereba kuba waburaye umuntu akakuzanira amafaranga mu gikapu amadolari 5,000 ngo ngiye kujya Dubai ngo sengerana amafaranga ngo zagire amahoro ndamusengera iyera yo mwijiri ramwira ngo mubwire ngazagira amahoro ko kandi amafaranga ajyanyaze kuba 3 bo twebwe tukabanura uko twanditse no mu gitabo kenshi abantu zibo abanyabwenge undi bandika mu gitabo kuko ari babanyabwenge kuko ari haba no kwibagirwa rege niyo kubera iki kubyandika kubera iki ayusomye birira kubwira ngo ubwo Morodekayi yari yenda kwicwa na Amani umwami aswarusinga Imana imubuze bitotse none ngo bazana ibitabo by'ubucurabwenge ngo basanga Morodekayi ari waburiye umwami ubwo benda gagira gute kumwica nyine n'abana bacu bazamenye ko base barabahanuza twarapfuye n'ibitabo byasoma bwe ati papa yahanuriye runaka na runaka banabimenye ko twarabahanuza ushaka gutekereza ko ari kugira ngo uzabishyuze bo ari ukubishyuza buno nago nakagombye kuba turi nari hamwe hano kuko nagombye nabishyuje ibintu by'ikirenga byangura ahangaha bikangeza ku rundi rwego ari ukubishyuza kuko nasengeye abantu bakomeye cyane muri iki gihugu bari mu gihugu mu ndani n'abari hanze yacyo n'abayobozi ndashatse kuvuga na wa mumeya wo ndavuze nabona Gipira kuri TV avuga ati Gipira mu Imana wa mumeya nahanurenga amubwira ko bagiye kumufunga atari koko nafungurwa azahabwa umwanya hejuru muri ministeri ubwo narabyumvise uwo wa mumeya buretse gato wahanuriye meya ko bagiye kumufunga meya naramuhanuriye meya bo nje nago ndi bumuvuga izina ahubwo meya ubwo arahita byumva mu murongo wo meya namuhanuriyemo nambi mwibutse nari namaye ikimenyetso kivuga ko meya igihe azaba ari muri gereza mbige kuvuga yari kw'icyo gihe umukobwa we bazaza kumukwa no kumusaba ariko kicyo ari cyo kimenyetso ubwo se wono nahise byumva abira ngo bazagufunga ariko bazasanga nta cyaki guhama nyuma ko nda cyaki zaguhama uzahita uzamuka mu nzego zo hejuru na wa mushuti wanje kandi Imana yarabikoze tuze twajya ku ruhande mfite na nimero hano muri telefone yanjye ube wa checkinga mureba harimo bameya barindwi hari na mushuti wanje w'umusirikare wakoraga ari ya Petite Barriere nawe abyumve ko nyine hano ku rutuga sigabaho ibintu bitatu kandi icyo gihe nta kantu kabagaho we wari wamuhanuriye namubwiye ngo iyeri rambye turi gusenga 2015 umuhamya n'umukozi w'Imana yitwa Gideon nundi witwa na muramu wanje witabye Imana witwa Papa Narada turimo gusenga ndamubwira ngo yeri yarambwiye ngo sinzi icyo ukora n'icyuriki ariko irambwiye ngo igwaye amaraka ahita apfuka amasara avuga ngo umva wa muhungu urimo amavuta y'Imana nje ndi umusirikare naje nje kwivumbira gusenga nabo bajya basenga ntabwo ari ubisikara umusirikare reka mbibwirwa n'igize reka dufite Imana itubwira irareba nago yerekwa niko manza aririmbye arangije aravuga ati nibisohora rwose ayo makuru mbanyafiteho ariko rimwe na rimwe bikanga atereka Imana izabikora muri imyaka 5 ndatishize rero hano ku rutugu rwariho ibintu utuntu dutatu duteyeho nawe asinyira abantu mugena we yajyaga kugira gucya ngo yesa ubu nawe basigaye baza bakagira gucya none se uwo meya bundi bajya kumufunga bamuziza byari ibintu ngo bya ruswa ariko numva ngo byari kumubeshyera bo nyine kubura ko nenjewe kwari kumubeshyera bo mu buryo bwa societe yo hanze bisa nko kumubeshyera bwa civil ariko mu buryo bwa politike nago ngiye kwinjira muri politike ushobora gusanga ko nago leta yagutekeza ngo bagufunge bakujyane bagara bagukura mu karere bakugeze muri gereza udakekwa ahubwo ibyo yakekwagaho nago byari ukuri yego urumva bya bintu
bitoroshye cyane naguvye ifode nahanura abantu benshi uzize ngo nimeye gusa hari umumama umwe nahanuriye yakoraga mu ntara y'amajyepfo ubona ari gukora muri ambassade nari ndi muri kwasiteri twahuriye gucya ndi kuva muri kwasiteri nabo bari kuri sitasiyo i Muhanga noneho nange mwivuga butumwa ikanyarira yeri irambira ngo ura mubyeyi ngo musange ngo ubwire ibintu mubwira ntago twatuziranye bo abyibuke kicyo gihe yambaye ipataro ya jeans n'agashati k'umuhondo kuntu ndamubwira ngo iyera yo mwijoro irambwiye ngo uraciriritse nonaha yakuze ari imfubyi twagana nk'iminota 30 nabura ngo iyera irambwiye ngo izagushyira hejuru kandi izakugira umuntu ukomeye cyane ngo uzaba umuntu w'abantu utinyitse mbese w'umunyacyubahiro ubona ari gukora muri ambassade y'u Rwanda n'ikindi gihugu cyo ndavuze arahita byumva ugazansure azansure nanjye uzamuhamagara gusura kiba we na nimero ye mfite nimero ya telefone isimu kadi iriho yaje gutakara 2019 yego abantu babyumvishe babyumvise n'ubupfumu umupfumu nari ndimo kuvuga sije avuga ngo ari umupfumu n'umuhanuzi ninde ufite agaciro twasanze ufite agaciro ari inde ari umuhanuzi kubera iki ko kandi ngo n'abapfumu bajya bakora ibintu ngo bigakorekara ivode rero biragoye kubyumva no kubyemera hari umuntu utabyumvisha hari n'utabyemera njyewe nsomye Bibiliya nemera ko abantu zibarimo ibice bitatu sinjye wakize ibyo bice bitatu ariko uko ubushakashatsi bwanjye n'ubu nararibonye n'ibyo nzi ku bahanuzi n'ibyo nzi ku bapfumu njyewe nafata abapfumu ngabahita mbashyira muri ka eshatu abapfumu hari abapfumu bo biba mu maraso ari abapfumu biri mu maraso yabo hari n'abapfumu mu buryo bwo gushakisha imibereho gutanta ubuzima hari n'abapfumu baba ari nga business yego business ni gutira guko nge nshobora ko afite nga 10 million nkavana ngajya kukirwani runaka ngabwira abantu ko nge ndi umupfumu ko ngura ibintu runaka naragiye Bugande navuyeyo nge ndi umupfumu nabirazwe n'abasogokuruza narazwe n'abada kuko urugero sogokuru wanjye yitwa Rutirwera ni yihangane kwa muvuze nabuzukuruza be bihangane nsinge ku mateka sogokuruza n'ayandi mateka yo nakubwiye nzavuga muri episode ikurikira yayindi y'ukuntu ngewe iwacu baraterekeraga abafite na nyabingi nshobora go nshingiye kuri cyo navuga ati iwacu murabizi ko baraterekeraga bagiraga nyabingi nje ndi umupfumu nabirazwe na sogokuru na data abantu bakafatira bakabyemera yego ngajya mbabeshya gutera bya bindi by'inzuzi numva ngajya mbabeshya uwo niyo nika ya mbere ya kabiri n'abantu babuziye uko bigira nuko bigenza biyitirira abapfumu atari bo ariko abapfumu byo byanyabyo babaho wambwira mbese babaho guti itsomye igitabo cy'abami ba kabiri niho tugiye kureba ko abapfumu babaho Biblia irambwira ngo nuko umwami ararwara ari ku gisasiro ngatuma abagaragu be ngo nibagende hakurya bambuka akagezi ngo bajye kumubariza ku mupfumu ngo niba indwara arwaye azayikira sirivupure indwara arwaye ubwe ntiyara zikazayikira ariko yari yize ko abapfumu bagira ute bamubwira ko yayikira cyangwa atagira ute ubwo bivuga ngo yari umupfumu abapfumu nyabapfumu hari icyo bavuga kikaba cyashoboka dushingiye ku byo muri Egiputa Mose ageze kwa Farawo yaramubwiye ngo ndiho yandumye Uwiteka arambwira ati ikimenyetso kinyemeza ko yagutumye muri bya bimenyetso 10 ntago ngiye kukibwiriza icyo kibwiriza ni kibwiza mte kivuga ngo imbaraga zimiri zindi ngo kandi mu mbaraga ngo habonekeramo ibitangaza zamizi zindi kandi mu mbaraga zabonekamo ibitangaza Farawo Mose akize ngo ni hasi Biblia iratubwira ngo yango ni yahindutse iki inzoka nguko Imana iri kumukesha test byagenze imaze kuba inzoka Farawo araseka cyane ngo ati waravangiye warasaze nawe ngahamagara abapfumu n'abakoni ubwo abapfumu babaho byo ndabyemera ko babaho umupfumu nyamfumu rero birashoboka ko ari byo yakora noneho tubonye ko abapfumu nabo hari byo bashoboye noneho rero ndashaka turimo tunagana ku musozo utwereka impamvu abantu bakwiye kwizera abahanuzi kurenza ko bakwizera abapfumu kwizera kurenza ko bakwizera abapfumu nuko abahanuzi bibananira abapfumu bibananira abahanuzi babishobora abantu nturaza gutuma abantu babanza kujya ku bapfumu noneho
yananira abapfumu ahubwo nibihute bose bajye ku bapfumu niba nanirwa baze badusanga ushaka kubwira abantu bajye ku bapfumu niba bumva bibari banabishaka ariko ntawe nshishikaje kujya mu bapfumu ariko igitumye nemeza ko abantu aribo bakomeye bafite n'agaciro kurusha abapfumu nuko ibyananiye abapfumu biza hehe mu bahanuzi kandi abahanuzi bakabikemura. Okay. Reka ngushimire kubw'iki kiganiro cyetse niba hari ubundi butumwa wifuza gutanga mbere ko dusoza. Ubundi butumwa tutarasoza gatoya hari abantu nshaka gusubiza. Ushaka gusubiza? Message hari abantu nshaka gusubiza mu kiganiro twakoze ushize kimwe kivuga ngo ibyo bareba bazabiruka. Navugaga ku bapasteri n'abahanuzi n'abapote. Hari abantu benshi bamamagaye kuri telefone barambwira umupasiteri umwe w'Inyanza n'undi w'Ikayonza n'abandi bakoze Imana b'i Kigali bajya gusa na cya kibazo wambajije barambwira ngo mbese pastor uri pasiteri nabwo ati okay ndiwe wasenge muri etorero namubwira ati mbese abantu bose bitwa bamurokore muri boutique niko namusubije anihangana arabyibuka yitwa Alexandre ndanamuvuza nabyumva ati abantu bose bitwa bamurokore muri za boutique nabarokore bose ngo hoye none si byo ushingiye uvuga umbaza ngo nasenge cyangwa sinasenga ahubwo impamvu nitwa pasiteri ni ugomba kubaza. Okay ngo none ngo w'Inyanza hitambaza pasiteri ngo none ngo urukurwanya ituro bimwe wavuze ati urukurwanya ituro nagushaka ko abakristo batanga ituro naramusubije ko nshaka kubwira abantu banabyumve none ngiye Pst Gipira nago narwanyije ituro ahubwo nge nashaka kuvuga ngo iki turo ryemerewe gukora nicyo abo bapotere n'aba bishop barikoresha nicyo nge nashatse kandi tuzagisonuza nakirangiza. Tuzi ko Bibiliya ivuga ngo abatambyi n'abahanuzi n'abandi icyacuma nicyo kigomba gute kubatunga naho amatura mutima ukunze na amafaranga nge system ntanga ariko yakazangarukira nge yatangarukira akazagarukira Korodina nyirarunaka nyirarunaka. Icyo nicyo nashatse kuvuga naramusobanura icyakora aranyurwa ansaba ko twazahura amasukani. Undi muntu nshaka gusubiza n'abantu batera commentaire zitari zo bashaka gusebya abashaka kudusebya twatimaze vuga ku bahanuzi hari abantu benshi duhura nabo muri ubu buzima baza bababaye nkuko nambere nabivuze noneho kakahinda bafite na kakababaro twebwe abahanuzi tukakabafashaho kakanarangira none nyuma yuko basotse mu buzima bwacu bagiye nabo bagasiga bagize gute batubabaje. Hari umumama umwe nago ndebo muvuga izina yateye commentaire ahubwo Ivode kari wowe wari ufite kamera n'izi mikrofone zose Gipira hari ahantu mu kiganiro cya mbere yavuze ko afite inze ebyiri. Okay Imana igumugisha ibaze rero umuntu ujya haragasebye akavuga akajya guhimbira akavuga ngo Gipira ngo narakambitse umuntu ntanugwigeze. Okay yihangane aragendera ambeshyira aravuga atanga ku materi yoreza umuntu record uwo muntu nago ari mu Rwanda ari hanze y'igihugu yoreza umuntu record abantu dusengana ngo kariyemeye ngo kenda gupfa ngo kavuze ngo ko kafe ba mu nzu ngo y'amazi n'umuriro ngo na sima ngo na parafo ngo n'amarangi ngo kandi ninjye nakishyuriraga inzu ibintu byinshi. Jiska kuba naravuze inzu ubundi ntago nigeze nsobanura ku nzu naravuze ngo ndi gushima Imana anabyumve neza yongere yumve neza navuze ngo ndi gushima Imana kaho navukiye kure habi na hahandi ba mukadata batankunze bakagira nabo banyifuriza urupfu bakananyica Imana ikangarura ngabaho ibyo bashatse sibyo bagezeho ndetse ndi gushima Imana ko mbayeho no mu buzima bwiza avuga ngo ndi mu nzu y'amazi n'umuriro. Uko mbyibuka waravuze ngo uri mu nzu irutiyo papa yabayemo kandi yari yarakora umucama yarakoze mu rukiko yego sicyo ngicyo navuze. Okay ahubwo akantu abantu wenda mbamana amatsiko shaka kuvuga ati ese iyo nzu ikozwe gute ni zandi bitango za kanuma cyaza twatire kashe cyangwa CRCD iyo nzu nge nshima Imana nisa ndashima kubamba mu nzu irimo amarangi n'amazi n'amaparafo ni ikintu gushima Imana ko nyine mumfite ubushobozi iyo nzu ndayikodesheje ariko nge nshima Imana kumba mu nzu y'amazi neki n'umuriro ahubwo niba ubabajwe yuko navuze inzu kandi nayo mfite ngwino yingurire ngwino yingurire. Kabiri ndi gusoza nimba umuntu ababajwe nuko navuze ngo inzu kandi nayo mfite urayingondeshereza unyishyurira iyo nzu kuba umuntu waramusengeye urupfu kugira ngo urupfu ruveho urupfu noneho we agahindukira akaza kugira gute agusebye ariko ntacyo bitwaye. Wiringa Imana Theo afite indirimbo nkunda ndanamukunda ivuga ngo abavuze ibya mbere bazavuga n'ibya kabiri.
amen. Abavuze ibya mbere bazavuga n'ibya kabiri, ngo ariko bose bazaruhira iki ubusa. Noneho arakantu yavuze yitewe Imana iguha umugisha, avuga ngo hari abakuvuga bakanabeshya. Ubwo yavuze akanabeshya, ibaze wowe ubwawe bakavuga nabeshya ngo baragusebye. Uwo yaravuze aranabeshya, ashaka kugira gute kunsebya, ariko nyine nawe abarenganya. Ubwo ni muri babuzukuru ba Satani cyangwa abana ba Satani, ariko nibatihana bazashya. Ariko nibihana Imana ikabababarira bakanisubiraho. Turi gusoza rero, kangira abantu batatu nsuhuza. Abantu batatu nsuhuza. Bwa mbere ndasuhuza abantu bagize staff yose ya Isezerano TV. Ndabasuhukije Imana muri Kristo Yesu, nguko ijambo ry'Imana ribivuga ngo mubahoberane mudusubize bene data muri Kristo Yesu. Ndabasuhukije izina ryawe ndamukanda zakiriye. Amen. Abandi bantu ngiye gusuhuza ni abantu bamamagaye bose mu kiganiro twakoreye kuri Paruwasi Kibuye. Abamamagaye cyane umupapa Nasoni uri mu Gakenge, ayiwe wa mukozi Imana uri Nyagatare, ndamwibagize nambabarira ariko nzi kuri bumbone nibagize izina gato. Ndagusuhuje Pasteur Nyanza, Mama Rodrigue Imuhanga, ndamusuhuje. Abo nibo bingenzi mu bantu bamamagaye mu kubwakira kiganiro. Noneho wa mukobwa ndimo gusengera yitwa Fani, nawe wamamwe ikiganiro, ndamusuhuje kandi Imana yabikoze. Nzi neza ko none yabonye passport, niba ndibeshye nandi ndi kumusengera ngabone passport yo kujya Denmark. Ndamusuhuje. None gushimira ni passport nago niyo kibya yamamagaye jambira ngo byayino byaciyemo. Ngiye yaramamagara ambira ngo ni musengera ashaka kujya hanze, ngabone ibyangombwa byaciyemo. Ubwo ni visa, ni visa yayibonye najye Denmark. Ikibazo cyabo bantu rero nuko bagera hanze. Mu gitabo cy'itangiriro hari ahantu Yosefu ubwo arafunzwe, mbabarira yibiri kuza buri kujya biraza afunzwe ngafunganwe n'abagaragu kwa Farawo. None ngo barota inzozi, barose inzozi, ngo baramubwira ngo umukozi Imana zidusobanura. Azibisobanuye uko yabigenjeje, uko yabisobanuye ko byagenze. Ariko gatoya kuri wa mutwaro kwa Farawo yaramubwiye ngo wowe ngo uzasubira ngo mu byimbo byawe mu mwanya wabagamo, ngo ariko ngo nugerayo ngo nyaboneka ngo uzanyibuke ngo uzamvugire ku mwami uzangaha. Bibiri iravuga ku bice 41 iravuga ngo imyaka 2 ishize. Aho no imyaka 2 igize gute ishize ngo Farawo arota inzozi. Ubwo si imyaka 2 koko wakwibuka umuntu yari yamwibutse. Ni nyine nigucyo tubasagira bakajya Canada Amerika, ariko ndibatwe ko ubwo imyaka 2 nishira bazatwibuka. Imana ibaho umugisha rero. Numva tuzasubira. Ariko urakoze cyane ku bw'ikiganiro duhaye. Ahubwo hari umuntu ushaka kuba yabanye ikiganiro kiba yifuza ko mwasenga, kubona gute ubundi ukadusengera tugasoza. Ukuntu yambona nimero ni za zindi 0788 26 89 16. Iri kuri WhatsApp? Iyo nimero kuri WhatsApp. Indi ni 078 944 58 51. Iyo niyo nimero yamboneraho. Dusenga muri groupe yitwa Isezerano rishya, ninjye muyobozi wabo Pst Gipira. Dusengera ahantu barambazaga mbere nago natanze adresse zano dusengera, abaye barambwenge mba adresse. Dusengera mu murenge wa Rugerero, akagari na Kabirizi. Bihindutse nibwo twazababwira. Ugeze kuri arete yahitwa kwa Bizimungu, ni Rubavu. Aho niho dusengera. Kadusenge duciye bugufi. Data twese uri mu ijuru, ndagushimye uhoraho Jehova Jire, Jehova Shama, El Shaddai. Ndagushimye data kubw'uyu munsi, zonebo data yakayamenyase zapaya kine detaine voneta kaya. Ndagushimye kubw'uyu munsi, ndagushimye kubw'iherezo ryanjye ritarangiye, ngabangejeje kuri uyu munsi ndi muzima. Ndigushima Imana. Ndagushimye kubw'itangazamakuru, kubw'Isezerano TV. Ndagushimye, ngushimye kubwo turi bazima, turi guhumeka umwuka bazima. Icyo ndakigushimiye ku rwanjye ruhande. Ndagushimye kuri inzu Rwanda n'Abanyarwanda. Ndagushimye ko abari hanze y'u Rwanda, Abanyarwanda bene wacu uri kubarinda, abari muri Canada, abari muri Amerika, diaspora yose. Ndagushimye kuri kubarinda. Rinda u Rwanda n'Abanyarwanda aho bari hose. Urinda Afurika, Aziya na Oceania na Amerika. Ndagushimye urinda u Rwanda intambara n'ibyorezo ngibyo twumva ahandi byabayogoje. Ndagushimye ko twebwe uri kugenda ubiturinda. Zina ryawe nirishirwe hejuru.
aka kanya nsenze ndi gusengera abarwayi bose, abarwariye mu bitaro n'abarwariye mu madispenseri, abarwariye muri za centre de santé no mu maklinike atandukanye, amahopitali ya prive ndabasengeye, abari kwa Nyiringwaya, abari CHK, abari Kanombe na Faisal, abari kuri Ndengera, abari Rubavu, abari Gihundwe, abari Gihogora, abari Musanze, abari Rwinkwavu, abari Rwamagana ni Kabgayi, abari Nyamagabe na Huye, bose ndabasengeye. Sengeye abarwayi baruhijwe n'uburwayi, hari ababuze ubwishyunga mituweli, hari ababuze ingemu mu bitaro, hari abatagira kirengera, habo ndabasengeye ndabasabiye. Ndi muri aka gaciro kaya mavuta debota kaya miniase rabilevo kidesai ngaho barengere, imbaraga zo kurinda no gutabara no gukiza zibagereho, umwuka wo gukiza nkubaturiyeho muri ibyo bitaro byose ndabasabiye. Sengeye abantu bari mu nzu z'imbohe, babarira ibyaha bakoze n'amafuti n'amakosa, ndetse nurangiza ubacira inkoni zama, maze ubagire neza kandi agakiza kawe kabagereho n'umucyo wawe bagereho. Sengeye Imana iragwadidiye, ufungiwe kwa Kabuga Dostakiyameni, wari wabivuzeho ubinyurira muri nge, ndetse umunsi nabimuhanuriye n'umunsi twari turi kuri paruwasi Kibuye, ndamubwira ngiyeraho mu ijuru irambwiye ko ugiye gufungwa mu minsi iri imbere tarenze 15. niko byagenze. Umusange kwa Kabuga umworohereze ndagusabye. Data ndagushimye rero ngo abana bacu bari mu mashuri bahereza ubwenge, ubahe gutsinda ikigugu kibema abanyabwenge gusa. Ndagushimye rero kwabanye natwe muri iki kiganiro, ndagushimye yuko urakomeza kuturinda, ugendane n'umugaragu wawe devo kiameni dosaimeni ase rabinevo kidesaimeni, ubane nawe mu nzira rilevo de kaya, ubane nawe mu nzira, umurinde ntagwe ntanasitare. Icyo mwaturuyeho ni imigisha, na icyo mwamuruyeho n'abazimu n'abazimukazi, mu izina rya Yesu muteze intambwe irenze yariho, muhereza umugisha kandi umuhindura umugisha, muhindura ikindi kintu abantu batamenya, muhindura ikindi kintu abantu batazi. Igihishwe cy'isezerano wamusezanije reka uzagisohoze, kandi abantu bose bazakurikira iki kiganiro mbasabiye umugisha, bazabona umugisha, bahinduka abanyamugisha. Abantu bose bafite ibibazo bitandukanye reka bikemuke kandi birangire. Urakoze kubyumvishe, urakoze kubyumvishe. Yo wumvishe ikintu ubuzanagikora, yo wumvishe ikintu ubuzagikora. Ubwo niba wumvishe gusenga kwanjye no gukora ibyo ngusabye uzabikora, mu izina rya Kristo umwami wacu Yesu, amen.